Yatangiye ikiganiro asobanura ati: "Nzi neza Tshisekedi, nzi ibyo abura, nzi imbaraga nke ze, nzi uko namutwara." Uyu mwite General Nanga, uyu ni umuyobozi w'umutwe wa M23. Ku munsi w'ejo bari bateguye inama yahuriwemo n'abanyamakuru benshi ndetse n'abandi bakomeye. Hari byinshi bamubajije ndetse hari n'uko yabishubije. Nguhaye ikaze mu kiganiro. Niba ari ubwa mbere ugeze hano, kanda subscribe ndetse wibuke gutanga igitekerezo cyawe. Ku munsi w'ejo nibwo habaye inama yarateguwe n'umutwe wa M23 ngo ugire byinshi utangaza. Iyi nama yari yahuriwemo n'abanyamakuru benshi, ibinyamakuru bigiye bitandukanye, ndetse babazaga byose kandi bakabisubizwa neza. Uyu General Nanga yavuze ko Tshisekedi atigeze atorwa, ari we wamwishyiriyeho mu gihe Goma yari iri mu bibazo, ndetse bakaba barifuzaga umuyobozi waza agakuraho ibyo bibazo. Biba ngombwa yuko bashyiraho Tshisekedi, bibwira ko ari we muntu uzabafasha mu gukemura ibibazo biri muri Goma. Ahubwo baje gusanga baribeshye cyane. Yakomeje avuga ati: "Njye General Nanga." Hari byinshi bagiye bamubaza ndetse yagiye abisubiza neza. Reka tunyure mu bibazo bagiye bamubaza. Mu kiganiro cya mbere hari ibyo twaganiriyeho, ariko ntabwo turaza kubigarura muri iki ngiki. Niba aribwo hageze, uze gusubirayo urebe neza. Ni byinshi twaganiriye mu gice cya mbere. Reka tujye mu gice cya kabiri. Nanga bamubajije bati: "Se uyu mujyi nibyo turabona utujeho, ese murawuha igihe kingana iki cyo kuba noneho amazi, umuriro, amashanyarazi byageze hano muri uyu mujyi, ndetse ko tubona abaturage basubiye mu mirimo isanzwe, ibi biraza kuba ari ibya igihe kirekire cyangwa n'iby'akanya gato?" General Nanga yasubije ati: "Nk'ibisanzwe, njyewe umujyi wanjye mba nifuza ko waba ari umujyi mwiza kandi utuje, umujyi urangwa n'amahoro. Bityo turaza gukora ibishoboka ndetse dusubizeho umutekano cyangwa se dushyireho ibihe byiza ku baturage bacu. Turaza gutuma n'abandi bose batari batahuka cyangwa se batari bahunguka baza kugaruka." Ni byinshi yagiye abwira abaturage bari hanze. Yababwiye ati: "Umutekano ni wose kubifuza kugaruka, ku batari hano muhawe ikaze, nimugaruke iwanyu mu rugo, amahoro ni yose, muze muture kandi mutuze. Turabizeza umutekano ndetse turabizeza ko n'ibibura turaza kubyigaho ndetse bikajya mu buryo bidatinze." General Nanga yatangaje ko vuba aha ngaha amashuri araza gufungurwa ndetse n'indi mirimo yose ikagenda neza. Aha niho umutekano utari umeze neza kubera ko amashuri yafunze, ubu n'abantu batinyaga gusohoka ngo bajye hanze. Gusa kuri iyi nshuro, nk'uko twatembereye mu mujyi, twagiye tubona abaturage batangiye noneho gushirika ubwoba. Bamwe muri bo bari hanze, bari kugaragara mu mihanda, nubwo atari benshi, ariko byibura icyizere kirahari cy'uko amahoro ashobora kugaruka ndetse bakaba benshi. Iyi ntambara imaze igihe gitoya, ariko yaje kuba yateza imvururu muri kano gace. Abantu benshi barihebye, ndetse ubu tuvugana hariho abatari batinyuka kuva mu mazu. Ariko ibi byose Nanga yasobanuye ko biri ari iby'agahe gato, umutekano ukaba wose. General Nanga bamubajije ku by'igihugu cy'abaturanyi, ndetse ku masasu yaje kuba yaraswa akagwa hano ku butaka bw'u Rwanda. Yaje gusubiza, bamubajije niba ibi ngibi hari icyo yabitanga igisobanuro. Yasobanuye ati: "U Rwanda Nta makimbirane dufitanye cyangwa se nta rwango dufitanye. Ibyo byabaye ntabwo twabigizemo uruhare. Gusa ku baturage batuye hano Petite Barrière, icyo tubizeza ni uko ibyabaye bitazongera, ayo masasu atazongera kugera muri kano gace, kandi bihanganisha imiryango y'ababuze ababo muri ibi bihe byari bikomeye. General Nanga yavuze ko kabone n'ubwo byagenda gute, uko byamera kose, badateze kuva muri uyu mujyi, kuko ahari iwabo mu rugo, ariho kavukire, ibisekuru n'ibisekuruza niho bibarizwa. Yavuze ati: "Njyewe nta bwoba ngira, ntabwo nize guterwa ubwoba n'abavuga ibitandukanye n'ibyo ntekereza, kuko njye ndi Nanga. Igisirikare cyanjye kirakomeye, twese dufite umutima ukomeye, nta cyadutera ubwoba. Rero intego zacu ni ukwita ku baturage ndetse tukanita ku mitungo y'igihugu muri make, muri rusange." Hari ijambo rikomeye yatangaje, yavuze ati: "Hariho abayobozi baza ku buyobozi bakurikiye amaronko, ntabwo bose baza baje gukora ibyo inshingano zabo. Ibyo nibyo tudashaka muri aka gace." Ati: "Niba hari uwifuza ubukire, ese yayobotse ubucuruzi? Niba hari n'uwifuza kujya muri politiki, akajyamo ariko hari aricyo kimuzanye, ariko ataje azanywe n'ibintu bibiri. Ubundi imirimo ibiri yananiye impyisi: kuza uje gushaka amaronko ukibagiza inshingano zawe, urumva ibyo byakumarira iki?" General Nanga ati: "Ndashyiraho ubuyobozi bwanjye kandi bwiza buzafasha umuturage kugera ku cyo yifuza ndetse no kugera aho ashaka kugera." Bamubajije bati: "Ese ni iki uri gutangaza ku bigendanye n'itangazo rya leta y'Amerika yaje kuba yashyira hanze ibasaba gusubira inyuma?" General Nanga yasubije iki kibazo neza yitonze, ati: "Aha ndi iwanjye, ndi mu gihugu cyanjye, ahandi ni mu gace kanjye. Urahankura nkura iwanjye mu gihugu, nkukire hehe? Ese urahankura ngo nze aho uri, cyangwa uri kuhankura ngo njye gutorongera?" Nanga yakomeje avuga ati: "Aha ndi, uko byasa kose nzegura intwaro, ariko sinzahava, aha ni iwanjye. Naho ibyo bya leta za Amerika n'ibindi, ibyo nta bwoba binteye." Gusa ibi nanone ukibyumva uhita wumva ko hakiri indi ntambara, nta gahunda yo kuhava, kandi Tshisekedi nta gahunda yo kuharekura. Bizarangira gute? Ese bizarangira Tshisekedi ahahariye Nanga, cyangwa bizarangira bibaye ngombwa ko intambara yongera ikarota, mu gihe abaturage bari batangiye kugira gushira ubwoba ndetse batangiye gutahuka bava mu tundi, bava aho bahungiye, haba mu ntara z'iki gihugu ndetse n'abari kuva hano hafi, ndavuga mu Rwanda? Ibi byose tuza dukomeza kubirebera hamwe. Ese niki kizakurikiraho nyuma y'ibi? Hari byinshi turakomeza kuganira. Reka ducumbikire aha gusa. Niba ari ubwa mbere ugeze hano, kandi subscribe kugira ngo ibiganiro byinshi bigiye bitandukanye bijye bikugeraho igihe. Amakuru yo uko azajya agenda asohoka, tuzajya tugenda tuyabagerezaho igihe, mu minota mike, ariko abagereho igihe. Shyigikira muntu wanjye ukanze subscribe.